ザボリン社。Yeah.
Come on.
ageze kwa Lazaro amazi misile muva bazara muzura bose baratangara ageze kwa Yairo umwana we yapfuye amumva dukuboko akamuzura warumayo warumazi gihari mu amukora kumbazo Azara muzura, você baratanga. Ageze kwa Yairo, umwana we yapfuye, amufata ukuboko, aramusura. Umwana w'urutumayo, warumaze igihari, amukora ku maso. Farao, cheira a mulher.
twahoze mu mwijima twaviriwe n'umucyo waje uturuka ku mana umuremyi w'isi n'ijuru abana bashyitsi kubyasezeranijwe twahawaga akiza n'imana binyuze muri Yesu umuhuza w'abantu n'imana abahoze mu mwijima twaviriwe n'umucyo waje uturuka ku mana umuremyi w'isi n'ijuru abana bashyitsi kudasezeranijwe twahawaga akiza n'imana binyuze muri Yesu umuhuza w'abantu ibyiringiro dufite niyo bituruka bitugiciriwe witega ubu turabaragwa bugambi kubwo kwizera o Yesu ubu turabaragwa bugambi kubwo kwizera o Yesu ibyiringiro dufite niyo bituruka bitugiciriwe witega ukundi Mujinya nk'abandi nitwara bo kwifuzwa ubwimuwe n'ishizi imana iduha Yesu ngo aducungure igihano kiduhesha amahoro kiduhesha amahoro cyari kuri Yesu yemera kwakira imibabaro kugira ngo tubone ubukiza Mujinya nk'abandi nitwara bo kwifuzwa ubwimuwe n'ishizi imana iduha Yesu ngo aducungure igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Yesu yemera kwakira imibabaro kugira ngo tubone ubukiza azonje rabeho uwizera Yesu wese
azacirwa witeka afite ubugingo buhoraho yarapfuye azongera abeho azongera abeho uwizera Yesu uwizera uwo Yesu afite ubugingo buhoraho Haleluya. Abari muri Kristo Yesu ntateka bazashirwaho. Imana ishimwe. Umuntu wizera Yesu naho yarapfuye azongera abeho. Amen. Haleluya. Mubuzima bwacu bwa buri munsi
twabonye neza yawe mu buzima bwacu bwa buri munsi twabonye neza yawe ni wowe waturwani intambara zose kandi urazitsinda umvise gutaka k'umunyamibabaro umuhihumure Hallelujah. Amen.